z'ukwezi kwa gatanu, 2026. Nabonye ibintu byinshi binyuranye, ubundi nabanje kubona nari nagiye ahantu ariko ntago mpazi ariko hari mu isoko, hari ibintu byinshi bitandukanye. Hari amabwende menshi cyane, hari n'abantu bari bari gucuruza imineke. Noneho nyine abantu bose bambwiraga ngo ninze ngure, ariko nyine nanga kujya kuzigura. Rero haje kuza Silivina wo mu Rutaka, hanyuma arambwira ngo ninze angurire. Arambwira ngo umugore yari agiye kuziguraho ni umugore wari uje azikoreye mu gitari, ngo ni uw'iwabo nyine amuzi neza. Ndamubwira ngo hoya, kubera zitari mu ndobo nyine zari ku gitari. Hanyuma nyine mubwira ko ntazo nshaka, ariko impamvu nazanze ni uko nabonaga bazitwaye aho ubundi bwende zidatwarwa. Hanyuma nyine yahise ambwira ngo uba ntazishaka ninze tujyane, nyine dutahe tuve muri iryo soko. Twarivuyemo tunyura ahantu hari imikokwe myinshi, nyine umuntu yagendaga ari ugusimbuka, nyine nta nzira yari ihari y'umuhanda. Rero twageze ahantu nk'aho twakageze mu muhanda, twahingukiye ahantu mu irimbi ryamezemo ibintu by'ibyatsi wagira ngo ni ishinge, nyine wanyuragamo nyine ibyo bintu bikeguka, ibyo byatsi. Noneho hari ikindi gipande cyari kirimo imva zishyinguwemo vuba, nyine zikiri ibitaka bitose. Hanyuma twakomeje nyine turagenda, ariko hari ahantu twaje kugera, kubera aho hantu iryo rimbi ryari rinini cyane. Silivina rero yaje kumbwira yuko nyine ngo asigaye nyine ngo ameranye neza ngo n'umugabo we, noneho akambwira ngo yamuhamagaye nyine ngo bagiye guhura ubwo aho bari bagiye kujyana simpazi. Rero mu gihe yambwiraga ibyo ngibyo, twahise tugera mu nzira nzima, nyine itari mu irimbi ariko yari inzira y'ibitaka. Hanyuma iyo nzira yari iri hagati y'imirima, hanyuma abantu nabonaga barahinze abandi bari guhinga. Noneho hari ahantu bari barahinze amashaza yari atangiye kumera. Hanyuma mpita mbaza Silivina ngo iki ni igihe cyo guhinga amashaza mu gishanga? Silivina arambwira ngo ntabizi, ariko hari umugore wari uri guhinga nyine muri iyo mirima. Uwo mugore duturanye nyine iwacu Icyeza, ariko ambwira ko ari igihe cyo guhinga amashaza. Ariko aho sinahatinze, nakomeje kujyana na Silivina, ariko aho twajyaga sinari mpazi, uretse ko yambwiraga yuko agiye kureba umugabo we. Rero ntabwo nigize mbona bahura, ahubwo njyewe Silivina twaje gutandukanira ahantu, aho nanyuze we siho yanyuze. Ubwo inzira twarimo nyine yayivuyemo, ubwo wenda yari ageze we aho yagombaga kunyura simbizi. Rero ngo nahise mpura ngo na Foromina afite inkoko, arambwira ngo ayitwaye ku isoko. Ndamubwira ngo se ngo ubu ngubu ngo ko ari kuwa kabiri isoko rirarema, nyine niyumvishaga ari kuwa kabiri. Hanyuma Foromina ambwira ko ngo ari mama yimuhaye ngo iyo nkoko ngo irwaye, arambwira ngo amuhaye n'ibihumbi 10 ngo byo kugura inkoko nzima. Amubwira ngo si ubu kuwa kabiri urasanga inkoko zitashizemo, kureba ari na nimugoroba? Foromina arambwira ngo zirimo. Muri ako kanya nagiye kubona mbona afite akandi gafuka kari karimo amatunda, ariko ako gafuka kagiye gaciye. Noneho ndamubwira ngo si ubu ayo matunda yo urayagurisha mu rw'amatungo?
arambwira ngo hari umukiriya ayashyira, arambwira ngo itunda rimwe uzi ko rigura ibihumbi 20, ndamubwira ngo yewe aha harimo ibifaranga byinshi, ndavuga ngo rero uraguramo inkoko nyinshi. Foromina nyine ubwo nabwo nagiye kubona mbona tugeze mu isoko, ariko isoko ritari iry'amatungo, hari harimo imyembe, ubwo twahingukiye mu isoko ry'imyembe, ariko imyembe isa nabi, hari abari bafite imyembe isa neza ihishije n'indi isa umukara nk'iyaguweho n'amahindu nyine ikababuka. Hanyuma Foromina ahita ambwira ngo reka abanze agure imyembe ngo adasanga yashizemo, ndamubwira ngo ugure kuri iyi ngiyi isa umuhondo niyo iba iryoshye. Hanyuma haza umukobwa wari uri gucuruza iyo yasaga n'umukara nyine idasa nk'umuhondo, yari yayikebye nyine, yari yagiye akebaho, amubwira ko iyo myembe ariyo iryoshye. Abantu bose bajya kugura iyo myembe y'umukara nyine yari igiye bayikebyeho nyine, uko umuntu acuruza wenda avoka cyangwa n'amaronji bakayakeba ngo abakiriya babone ko ari byiza. Mbwira Foromina ngo hoya bashobora kuba babeshya, iyo myembe ntago yaba iryoshye ahubwo yaba yaranyagiwe n'amahindu. Gusa ntago mbizi nimba Foromina yayiguze, nyine namubujije, ariko njyewe sinahatinda kuko sinaguraga, njyewe nahise ngenda. Nkigenda rero nasohotse, nkimara gusohoka muri iryo soko nahise mpura na Rayisa ahantu ku muhanda, yari ahetse umwana. Hanyuma arangije arambwira ngo Rora uzi ibibazo mfite, ndavuga hoya, arambwira ngo ubu ngo mfite ngo ibibazo, ngo dore ngo umugabo ngo ari kumbwira ngo gukorera ngo mu rugo ngo kandi simbishaka. Ndavuga ngo gukora iki se? Mu gihe nkimubaza ibyo gukora, kandi ngo ubwo ngo kwa Batiri naharebaga, kandi simpazi sindanagerayo, ariko nabonaga mpareba nyine ngo uko hubatse. Noneho ngo Batiri nawe ngo yaturutse hirya ngo aza yihuta, gahita ambwira ngo ubuzi ngo rwose nguzi ibibazo mfite, ngo dore ngo umugore ngo ndi kumubwira ngo gukora ngo akabyanga, ngo akambwira ngo sashaka gukorera hano nyine ngo mu rugo. Nkamubaza ngo gukora iki se? Noneho Rayisa akambwira ngo none se ngo ubu ngubu ngo kubizi yuko ngo abantu ngo baha ngo bagira ishyari, uzi yuko ngo bahita banyica, ngo ubu mpfuye ngo nkasiga ngo umwana wanjye ngo ari agahinja nabigenzana. Ndamubwira ngo nyine se wakorera he hatari iwawe? Noneho ahita ambwira ngo ntago ngo ari inyanya gusa, ngo hari n'utundi tuntu. Ndamubwira ngo inyanya zo guhinga se cyangwa zo gucuruza? Noneho ako kanya hari n'igiti, njyewe nabonaga ari indimu, ariko mpita ntangira kubibariza nimba icyo giti ari icyabo ngo nsoromeho nirire. Noneho umugabo arambwira ngo ni icyabo. Noneho ariko mu gihe nari ntarasoroma, nyine nabwiye Rayisa ndamubwira ngo nta kibazo ugomba gukora, kuko aho wajya hose nyine n'ubundi ntago n'ubundi uwashaka kukwica yahagusanga. Noneho akambwira ngo njyewe ngo ndashaka ngo gukorera ngo hariya ahantu yanyerekaga, nyine nagiye kubona mbona aho yanyerekaga nkabona ni i Kigali, nyine mu Biryogo hatarahinduka kera kuntu hasaga, nkabona nyine niho ari kunyereka. Hanyuma ndangije ndamubwira ngo hoya, ngo kujya gukorera ahandi ntago biba byemewe, ahubwo ngo wakorera ngo mu rugo, ngo nimba ari ukuzihinga izo nyanya ukazihinga, ngo nimba ari ukuzicuruza ukazicuruza, ngo hanyuma n'utwo tundi uri kuvuga ngo ukadukoresha. Ndamubaza ngo ubundi se n'uduki? Nyine ntago yatumbwiye, nyine nabwo nahise mbasiga aho ngaho nyine mpita ngenda. Ntago nabaga nzi ngo rero ngo ngiye hehe,
gusa nagiye navuye aho ngaho mpita ngenda ngeze ahantu, gusa ariko nari nagenze urugendo runini cyane, rero nageze ahantu noneho mpita mbona habaye nijoro, mbona ahantu hose hari ibintu bimeze nk'ibisazi, bino bisazi binini nyine biruma inka ikava amaraso, ngo noneho ngo nahise ngo ngire ubwoba, ngo mpita mvuga ngo aho hantu ni habi, mpita mvuga ngo reka nshakishe iyindi nzira yaba nziza, nyine ntekereza ko nayobye, noneho kubera hari hatari kubona, nayobewe inzira nyine nyuramo, nagendaga nkajya numva nyine nageze ahantu mu bihuru, hanyuma rero naje gusakuza cyane mpamagara mama kugira ngo amurikire nyine mbone inzira, nahamagaye mama nyine ntiyamurikira n'ubundi hanga kubona, ariko ndangije ndavuga ngo se ko mama yavuze ko nta kintu cyakubuza kugenda, umwijima utakubuza kugenda, ngo reka ngende ngo ariko se ndamenya njye hehe ntanareba, rero nahise niyemeza kugenda, ariko sinarinzi ngo ndi mu nzira y'umuhanda cyangwa se ndi mu ishyamba, kubera nyine nta hantu habonaga, rero nagiye ariko nagenze urugendo rutoya, nyine numva kugenda ntago biri gukunda kubera kugenda nyine ntareba, noneho rero naje kugera ahantu mpita ntekereza ko ngomba guhagarara aho mpaka nyine habonye, uvuga ni kuguma kugenda ntazi iyo njya, ubundi nagenda nkazagera hehe hatanabona, hanyuma rero nyine nabikoze mpagarara aho ngaho, nahagazemo nk'amasaha nk'atanu hanga kubona, ndangije ndavuga ngo n'ubundi narangije kwikereza mu nzira, ndavuga ngo n'ubundi ngo uwaryama ngo wenda ngo nkasinzira nakanguka nyine habaye ku manywa habona, ariko nibuka ko ahantu hatabona nabwo nyine nshobora kuryama ibisimba bikaza kunnya, hanyuma rero mpise mvuga ngo reka mpfe kugenda nyine ngo ngende gakeya, aho kugira ngo ndyame nyine ibisimba bize kuza kundira amaso, rero koko uko nakagiye naje kugera ahantu, gusa ubwo sinabasha kumenya ngo hari hameze gute, kuko nyine nagendaga hatabona, nk'uko wenda bagushyira mu mwobo bagataba hejuru bakakubwira ngo genda, nyine ntiwabuze ibiri imbere, ntiwabuze ibiri inyuma, ntiwabuze ibiri ku ruhande, nabyo niko byari bimeze, rero nagiye, noneho rero naje kugera ahantu numva ngeze mu bintu byajombanaga bundi nk'amahwa, noneho ntangira kugira ubwoba, rero natangiye guhamagara mama cyane kandi ntamureba, hanyuma ntangira kuvuga ngo mama nambabarire antabare, ntago nzongera nyine kujya ntinda, ntago nzongera kumusuzugura, nyine natangiye kuvuga ibintu byinshi bicuritse kandi bitandukanye, hanyuma rero mu gihe nari ndi kuvuga ibyo nagiye kumva numva abantu benshi nk'uko wagera mu isoko, numva abantu benshi barasetse ntabashaga kureba, numva nyine aho hantu harimo abantu, nyine natekerezaga wenda ko ngeze mu isoko, hanyuma rero nagize ubwoba mpita mvuga ngo mama ndagukunda, mama ndakwizera, mama uri byose, mama uri ubuhungiro, mama uri icyomoro, mama uri icyuma, nyine navuze ibintu byinshi, amagambo nka 30 hari nyine vuba vuba, noneho rero nagiye kumva numva ibindi biracecetse, haseka ikintu kimwe ariko ku buryo wumvaga ari uruntu runini cyane, hanyuma kirangije kiraseka icyo kintu kirambwira ngo se ubu kandi ahaho ngo uko ari mu gihugu cyanjye bwite,
ngo none ninde muntu wagukuramo, ngo ubu ni njyewe, ngo ufite ngo ijambo, ngo ni njyewe noneho ugomba kumvira gusa. Nahise ntekereza ko ngeze nyine iwabo wa cya kigore kibi. Nahise nsakuza cyane ndavuga ngo ntago ahantu hose ntago haba ari iwawe kabone no mu mwijima hose mama aba ahari. Ndavuga ngo njyewe ngo ndi uwa mama kandi mama agomba kunkura iwawe kuko sinahaba. Ndavuga ngo mama ndagukunda, mama ndakwizera, nangira gututubikana kuba ibintu byavugaga ntanabireba, noneho wenda ngo menye ngo ni ibintu bimeze gutya. Hanyuma uwo mugore yasetse cyane, arangije arambwira ngo ijambo ni irye. Ndavuga ngo ijambo ni irya mama, iryawe nditesheje agaciro. Hanyuma nakibwiye ngo ijambo rya mama rimwe gusa uko ryaba ringana ni ijambo ry'umukiro. Ndavuga ngo kandi ijambo rimwe rya mama niryo ryonyine ryo kuyobora umuntu uwo ari we wese. Ndavuga ngo rero nanjye mama niwe wo kunyobora, kandi nta nubwo wowe wanyobora, nta nubwo wangumana kuko ntiwambyaye. Ibyo byose nubwo nabivugaga ntago narebaga uwo mbibwira. Hanyuma rero natangiye kwifuza kuba nabona urumuri nkamurika nkabasha kwica ibyo bintu. Hanyuma rero ibintu byambanye bibi, ntangira kumva ibintu by'ibisazi biduhira, bitangira kujya biza bikankubita ibibaba nk'ibivumvuri ariko bikavuga nk'amasazi, kubera nta kintu n'iki washoboraga kubona nyine. Hanyuma rero natangiye gusakuza mpamagara mama ubudaceceka, hanyuma mama nawe aranyihorera, mama ntiyaza. Hanyuma nyine uko navugaga n'ubundi nagendaga, ntago nahagaze ahantu hamwe kuko hari harimo ibintu byajombaga, ntago wari guhagarara ngo byemere kubera ibyo bintu byajombanaga cyane. Hanyuma rero naje kugenda, naje kugera ahantu mbona hatangiye ubundi nka kumwe ijoro ry'umwijima riba risa. Nageze ahantu mbona harasa gutya, ariko ku buryo utapfa kubona ikintu ngo ni igiki, ariko ukaba wabasha kubona ikintu nk'uko wabona wenda igicucucucu. Hanyuma natangiye kubona hameze gutyo, noneho nashakuje mpamagara mama ndasakuza cyane. Naje kugera ahantu hari hameze wenda nko mu bikori, ariko ibikori by'ibibabi ariko wenda byanyagiwe. Hanyuma nakandagiraga nkumva ndi gutebera, hanyuma ngira ngo ndi kunyura ahantu mu isasiro. Noneho rero mu gihe nari ntarava muri ibyo bintu, nagiye kumva numva wa mugore arasetse cyane, arangije arambwira ngo wageze iwanjye neza. Hanyuma mu gihe yari akivuga ngo nageze iwe neza, yambwiye ngo noneho ngo wancikira hehe. Noneho nahise mvuga ni mama rwose ndagukunda mama, ndakwizera. Noneho ndavuga ngo mama ntabara iry'uyu munsi, kuko numvaga nyine birangiye. Ariko muri ako kanya nagiye kubona mbona utuntu twinshi nyine twari turi ahantu, naho nyine ubwo hari ibintu bimeze nk'imikingo, ariko ntabwo nari mbizi kubera ntarebaga. Ariko naje kubona utuntu twinshi twakaga nk'utunyenyeri. Hari udusimba twaka mu ijoro nyine dukunda kuba turi ku rubingo, utuntu iyo ukagezeho ubundi karazima, niko twakaga nyine. Ndavuga ubutoya bwako nyine, n'aho ngaho niko nabibonaga. Hanyuma rero nahise ngenda negera aho utwo tuntu twari turi,
ntekereza ko basi tuzajya tumurikira. Hanyuma nkimara kwegera aho ngaho, gusa nagiye gutora kubera narinzi ngo ni udusimba, nkajya ntekereza ko ningenda ntora kamwe kamwe budushyire mu ntoki hakaba ikintu kinini wenda nkajya ngenda ntukoresheje kugira ngo ndebe, ariko ntabwo twari udusimba nk'uko nabitekerezaga, ahubwo twari utumuri, twari utubuje nyine dutoya, izi buje zacu ntoya ariko zakaga gake nk'utwo dusimba nyine, urabizi ukuntu ako gasimba kanangana, ariko zari buje nyine. Noneho rero nafashe akambere mbonye atari agasimba, nishimye ntekereza ko utwo tuntu twose aho twari turi ngiye kugenda nkadutoragura nyine ntacyongeye kubura nyine aho nyura ngenda mbonesha. Mu gihe rero natekerezaga ibyo nari maze gufata 3 gusa, nagiye kubona mbona zo ubwazo, noneho kuko nazifashe nyine nzifata mu kaboko kamwe, noneho zibasha kumurika cyane, noneho mbasha kubona aho nakandagiraga. Rero nagiye kubona mbona ndeye ahantu nyine hari hakozwe n'amafaranga, nk'uko wafata ibyarire, wakeba ibyarire ukagenda unyanyagiza nyine mu nzira, cyangwa nk'uko umuntu asasira amatungo, n'ayo mafaranga nayagereranya n'ibyarire. Rero nagiye kubona mbona aho ngaho niho ndi, hari intebe ndende cyane, mbona wa mugore niyo yicayeho, namubonye nyine mpita ngira ubwoba, mpita koko mbona nageze noneho aho ntari bushobore kuva. Hanyuma uwo mugore yahise ambwira ngo ndizanye, ntago yampamagaye, arambwira ngo nyine nimfate amafaranga yose numva nkeneye noneho nyihe, hanyuma mpite ngenda. Narebye ayo mafaranga buryo cyangana, ndeba no kuba nyakandagiyemo, nibaza ahantu najyaga numva nyine biranyobeye. Njyewe n'ibyo ngibyo nahise ntekereza, ariko mpita ntekereza ngo ndafata make, ningera mu nzira ndayata, ariko nyine mpave. Hanyuma rero uwo mugore yahise ambwira ko amafaranga ye nyine ngomba kuyafata, arambwira ngo nafata amafaranga nkayajugunya, kandi amafaranga aba mpaye ari ayo kungirira umumaro. Hanyuma yahise ambwira ngo ngaho nimfate amafaranga nyine ngende. Noneho za muri nari mfite nibajije aho nzishyira kugira ngo nyore amafaranga, biranyobera. Noneho nahise ntekereza ngo reka mfate nyine izo muri mpite nzicurika zigwe mu mafaranga, nimbona adahiye ndamenya ko ayo mafaranga hari icyo yamarira, ariko ntashye nyine ntayo mfata. Nta nubwo natekerezaga yuko ayo mafaranga ninyatwika icyo kigore kiri bunyice. Hanyuma rero nahise ntekereza ibyo nyine, n'ubundi mpita nunama, mpita nyine ncurikamo ibuje, ariko mu gihe nari ngicurikamo ibuje, ntago nyine buje yagezemo nyine ngo ntago yari itarageramo nyine ngashye, ahubwo nagiye kubona mbona impande n'impande haturutse ibintu by'ibinyo byo muri wese, bino binyo by'umukara bifite n'imirizo, byaturutse mu bice ubundi bibiri, mu bipande bibiri nyine. Hanyuma bihita biza nyine, mbona bije aho ngaho ari byinshi. Nagize ubwoba cyane, mpita ntekereza ko ayo mafaranga nemera bakanyica ariko ntari buyafate.
hanyuma rero ibyari inyo byahindutse ibiyoka binini ariko inzoka zifite imitwe imeze nk'iy'ibinyamujonjo, ntago yari imitwe nk'iy'izindi nzoka. Hanyuma rero uwo mugore yahise avuga ngo izo ni ingabo ze kandi ni ingabo z'ingirakamaro. Hanyuma arangije aravuga ngo ahita abwira nyine ibyo biyoka nyine, hanyuma ahita abibwira yuko bigomba kumfata nyine ngo bikanjyana ngo mu itunganyirizo. Ubwo itunganyirizo ntago nari nzi ngo ni ibiki, ariko nahise nsakuza ndavuga ngo mama ndagukunda, mama ndakwizera, ndavuga ngo mama niwe usukura, mama niwe utunganya abantu bakaba bazima. Nyine navuze amagambo menshi atagira umubare. Hanyuma mu gihe narindi muri ibyo rero ntago nzi ahantu havuye amabuje manini cyane. Ano mabuje bundi ducana kuri Pasika, nagiye kubona mbona ahantu hose hari amabuje menshi agiye atoye umurongo, mbona ahantu hose hameze nk'aho ari 8:00 z'amanywa. Noneho nahise nishima nyine numva ko noneho uwo mugore atakinshoboye kubera izo buje ari nini, ngenda nkaziterura nyine nkahita mutwika. Mu gihe rero njye nitekererezaga ibyo ngibyo, umugore nagiye kumva numva umugore ari kuvuza induru. Hanyuma ibyo ntago nigeze mbyitaho, ko njye nitagaho gutekereza kujya gufata izo buje nkajya kumutwika nkamutwikana n'amafaranga, ariko ntago byakunze, ahubwo nagiye kubona mbona mama, gusa mama yaturutse ahantu kure cyane cyane, ubundi namubonye nk'uko naba ndi nko mu mujyi Muhanga nkareba wenda nk'Icyeza ni urugero, ubwo niho namureberaga. Nahise nkoma induru ku munwa rero mpita nsakuza ndavuga ngo uko wabigenza kose mama ndamukunda kandi ndamwubaha, ndamubwira ngo kandi amafaranga tugomba gutunga ni amafaranga mama duhaye yonyine, ndavuga ngo naho ayawe agomba gushya. Ariko umugore yatakaga sinari nzi ngo habaye ibiki. Rero nko guhumbya wenda nicyo kintu nabona mvuga, no guhumbya ahari biratinda. Nagiye kubona mbona mama ageze aho ngaho, ageze aho twari turi. Hanyuma akimara kuhagera noneho gusa mama yahise ambaza ngo inzira zose nanyuze ndazibuka, mubwira yuko nzibuka. Hanyuma mama ambaza inzira nanyuze yaba yanyujijemo, ndavuga ngo zose nizo wanyujijemo kuko utazinyuzamo nari kuba napfuye. Mama arahigima cyane, hanyuma ambwira mama ngo nambabarire ansobanurire kuko ntazi izo nanyuzemo za mama n'izo nanyuzemo zitarizi. Hanyuma mama arangije arambwira ngo icya mbere birabujijwe kugenda ureba ibintu by'abandi. Ndamubwira ngo ibyo ndabizi. Hanyuma arongera aravuga ngo birabujijwe kujya kugisha inama abandi. Ndamubwira ngo ndabizi. Hanyuma yongera kuvuga ngo kandi nkwibutse ko mbere y'igihe atari igihe na nyuma y'igihe akaba atari igihe. Ndavuga ngo ibyo byose ndabizi. Mama arangije arambwira ngo rero ngo mugize umunyamakosa kuko abinyibukije. Vuga ko atari umunyamakosa kuba binyibukije ariko mbizi. Hanyuma mama arangije arambaza ngo ahita ambaza ngo none waba wubahiriza igihe? Ndamubwira ngo yego. Hanyuma ako kanya nkimara kuvuga ngo yego,
ntago ubundi nzi ukuntu byagenze, ariko nagiye kubona mbona ku kaguru k'iburyo, ku kirenge nyine, hariho isaha yari imeze ukuntu, ubundi yari isaha imeze nk'utu dusaha abantu bambara dufite imikoba, niko nayigereranya. Hanyuma nahise mbona ari 12:01. Hanyuma mama arambaza ngo ubu ni mbere y'igihe cyangwa ni nyuma y'igihe? Mpita mbwira mama ko ari nyuma y'igihe. Hanyuma mama arangije aravuga ngo mwana wanjye nkubabariye ubwa mbere n'ubwa nyuma. Nikiriza mama. Noneho rero nkimara kumwikiriza, hanyuma aravuga ngo ujye ureba neza, ngo ujye ureba neza isaha, ntukanyuranye n'amategeko. Mbwira mama ngo yego. Hanyuma muri ako kanya nyine nagiye kureba mbona ya mafaranga aho yari ari, ntago nzi igihe bayatwikiye. Nagiye kubona mbona amafaranga yahiye, umuriro ntawo nigize mbona. Nagiye kubona aho yari ari ni nk'uko umuntu acana igipapuro, iyo ugicanye ukakizimya nyine kigashya kikarangira umuriro ukazima, ukuntu biba bimeze, niko byari bimeze. Hanyuma uwo umugore sinzi iyo yagiye. Hanyuma mama arangije aravuga ngo mwana wanjye uramenye uzirane n'amafaranga. Aho nacecetse kuko numvaga nimvuga ngo yego mba mbeshye, sinigize nyine mwikiriza. Hanyuma mama yambajije impamvu nyine ambwiye nkaceceka, ariko mbwira mama yuko impamvu ncecetse ari uko amafaranga naba mubeshye. Hanyuma mama arambwira ngo ahita avuga ngo narakubajije ngo ari mama n'amafaranga hakomeye iki? Ndavuga ngo hakomeye mama kuko byongeye niyo ataba mama ntago umuntu wamugura amafaranga. Hanyuma mama arahigima. Hanyuma mama ambwira ko umuntu wamugura amafaranga. Ndaceceka kuko ntabizi nabyo, ntarinzi ngo umuntu wamugura amafaranga. Hanyuma mama arangije aravuga ngo ntago ubizi ko umuntu agurwa amafaranga se? Ndavuga ngo ntago mbizi. Mama arahigima. Hanyuma mama aravuga ngo ubaye utabizi ubwo waba uzi iki? Mbwira mama ngo ntabyo nzi, umuntu baramubyara, ntago mbizi nimba umuntu agurwa. Hanyuma mama yahigimye arambwira ngo tugende. Twavuye aho ngaho, twahise tugenda tugera ahandi hantu, gusa hari inzu nini cyane, hari harimo amakompiyuta menshi, ndetse hari harimo n'ameza menshi, yewe hari hicayemo n'abantu. Tukigerayo mama yahise ambwira ngo wari wajya mu rukiko? Ndavuga ngo hoya njyewe ntago nasezeranye, nkagira ngo ni urukiko nyine basezeranamo. Hanyuma mama arahigima. Hanyuma arangije arambwira ngo ninze nyine tujye mu rukiko. Hanyuma nyine navuye ubwo aho narindi njya aho mama yari ari. Mama yahise anyereka ahantu mpagarara. Mama rero sinzi aho yahise ajya, nahagaze aho mama yari avuze. Hanyuma rero nagiye kubona mbona haje abantu nyine babiri. Noneho ubundi aho hantu abantu bose bari bahari, bari abacamanza, ariko ntago nari mbizi. Nuko nyine kugira ngo mbimenye nuko baciye urubanza rw'umuntu nyine ndaho. Hanyuma rero abo bantu babiri gusa bose bari abagabo, baje kuburana. Umugabo umwe yatanze umufuka wari urimo amafaranga.
mbere nyine yo kuburana yatanze umufuka wari urimo amafaranga, noneho abantu bose bari barimo aho ngaho bari baje guca imanza bose, mbere yo kugira ngo bace urubanza bavuyemo aho ngaho bajya ahandi hantu mu cyumba, gusa ntago nzi ubwo uko byari bimeze kuko njye nabarebaga kandi njye sinari navuye aho nyine, kandi binjiye mu cyumba barakinga, ariko ubwo nyine sinzi uko nabisobanura, ariko nkabona ibyo barimo. Hanyuma bagiye bamena hasi amafaranga ku kintu cyari kimeze nk'itapi, hanyuma amafaranga batangiye kuyagabana uko banganaga, umwe yatoraga inoti undi agatora inoti undi agatora inoti, amafaranga yaje kurangira hasi bose ubwo bari bakwiriwe, hanyuma bayashyize mu mifuka y'imyenda bari bambaye bagaruka guca imanza. Hanyuma uwatanze amafaranga yaciriwe urubanza ko atsinze umuntu utatanze amafaranga, hanyuma numva ndarakaye ndavuga ngo se gute batigeze banababuranya, noneho nyine ngo bumve uri mu kuri n'uri mu makosa. Hanyuma mu gihe nari ndi kwibaza ibyo ngibyo nyine mama nahise mubona kandi mbere sinari namubonye, sinari nkimubona nari nzi ko yagiye. Hanyuma mama arangije arambaza ngo mbonye iki, ndamubwira ngo mbonye abantu baburana ariko hari uwo barenganyije, ndavuga ngo kuko hari utanze amafaranga n'utayatanze, hanyuma utayatanze bamubwira ko atsinzwe kandi bataburanye. Hanyuma mama yongera kumbaza ngo se koko umuntu aragurwa, ariko nabwo nkumva nyine simbyumva. Hanyuma mama arangije aravuga ngo ntukigere winuba kuho ngutumye cyangwa ku cyo nkubwiye gukora, mbwira mama ngo yego. Hanyuma mama aravuga ngo ningutuma gutashya mu gitondo ntukavuge ngo urakonje, hanyuma aravuga ngo ninkutuma guhinga saa 8 ntukavuge ngo hariho izuba, vuga ngo yego. Hanyuma arongera aravuga ngo ningutuma kuvoma nijoro ntukavuge ko ku iriba haba ibisimba, ndamubwira ngo yego. Hanyuma mama arangije aravuga ngo nkwibutse yuko iki atari igihe cy'umudamararo, mbwira mama ngo yego. Hanyuma mama arangije aravuga ngo umwanzi ari imbere cyane. Hanyuma mama aravuga ngo sibyo birakwiye, mbwira mama ngo ntago bikwiye kandi byose, ndamubwira ngo ntago bikwiye ngo kandi byose wowe wabuze impamvu ya buri kimwe, ndamubwira ngo byose se ntiwabikora uko ubishatse mu isegonde. Mama arahigima ntiyagira ikintu ansubiza. Hanyuma rero twavuye nabwo aho ngaho, ariko tugeze mu nzira mama ndamubura. Hanyuma rero nageze mu nzira, ubwo nari nteye nk'intambwe nk'icumi ntandukanye na mama, nibwo nahise mpura n'umugabo. Umugabo yari yambaye ipantaro y'ubururu n'ishati y'umweru, ariko byiza binafuze bisa neza, ariko byacitse ku buryo wabugira ngo yacitse iyo myenda ari mishyashya, nyine umubiri wabonekaga. Hanyuma tukimara guhura nyine nkimubona tutarahura, nahise ntekereza ndavuga ngo nk'umuntu wambaye imyenda myiza ariko ikaba yaracitse, noneho nkajya ntekereza ngo sinari nzi ko abazungu bakwambara imyenda icitse. Hanyuma muri ako kanya ubwo nyine uwo mugabo twahise duhura, hanyuma arangije arampamagara mu izina ryanjye, nyine mpita mwitaba, ariko nkimara kumwitaba ntekereza ko nshobora kuba nitabye umuntu mubi, mpita ako kanya mvuga ngo mama ndagukunda, mama ndakwizera. Nkimara kuvuga ibyo yambwiye ngo mwana wanjye uramenye, iyo ni intwaro ikomeye utazigera wibagirwa n'umunsi umwe.
hanyuma arangije arambwira ngo habe ku manywa habe na nijoro, uramenye ntukayirambike hasi kugira ngo umwanzi atazakumira bunguri. Ndavuga ngo yego, nyine numva ndishimye kuko nahise menya ko ari umuntu mwiza. Hanyuma arangije arambwira ngo jye wubaha akazi kose ko akazi kose ari ingirakamaro. Ndavuga ngo yego. Hanyuma yahise ambwira ngo jye wibuka amasezerano nta na rimwe uvanyemo, nta na rimwe utesheje agaciro. Ndamubwira ngo yego ariko ni menshi ntabwo yose nabasha kuyibuka. Hanyuma uwo mugabo arangije arambwira ngo kubera iki utayibuka? Ndamubwira ngo nyine ntago njya mfata utuntu dukeya cyane. Hanyuma arangije arambwira ngo se ni wowe wiha ubuhanga cyangwa ubumenyi? Ndavuga ngo hoya. Hanyuma arangije aravuga ngo ninze tugende. Akivuga ngo nze tugende ntabwo nigeze mbona mva aho ngaho, ahubwo nagiye kubona mbona turi ahantu ku musozi muremure ku buryo nk'uko wenda bafata nk'inkoni bakayijomba hasi, hanyuma bakakubwira ngo hagararaho hejuru, niko nabigereranya. Rero nagiye kubona mbona nyine turi aho ngaho, nagize ubwoba bwinshi kuko njye natitiraga n'ibirenge. Hanyuma uwo mugabo arangije arambwira ngo nere kugira ubwoba, ngo kuko uwo musozi ni umusozi ukomeye cyane agiye kunyibukirizaho ibyanjye. Hanyuma namwemereye ndamwikiriza, ariko mu mutima mpita ntekereza kuba tutari kumwe na mama, nyine numva ndababaye ko nyine ibyo yari kumbwira mama yari kujya abinyibutsa, nyine yari kujya anyibutsa ibyananiye. Hanyuma rero muri ako kanya yambwiye ngo mwana wanjye urajye wubahiriza igihe uko wagihawe, hanyuma arambwira ngo kandi ujye wibuka ko ugomba kwihangana ukiyumanganya mu bandi. Hanyuma arangije arambwira ngo jye wibuka ko kubabara nubwo atari uguseka, aravuga ngo ujye useka. Hanyuma ako kanya aho nahise musubiza nta kindi ararenzaho, ndavuga ngo rwose sinaseka mbabaye. Hanyuma arangije rero yanyibukije amasezerano gusa ashobora kuba arenga nka 20. Hanyuma rero anyibutsa tugeze ku isezerano nyine ryo kubabara, kwihangana no kwiyumanganya. Gusa ibyo yabivuze mpita mbona ahantu iryo sezerano nariherewe nyine bundi bushya, nk'aho ari ibintu biri kuba nyine ako kanya. Nagize ubwoba cyane ntangira kwibaza nyine uwo mugabo umuntu waba yaramubwiye ibyo bintu byose. Hanyuma rero yambwiye yuko ayo masezerano yose ari ingenzi. Hanyuma namwikirije, hanyuma sinzi ahantu yakuye urupapuro rwari rufunze ruziritse rufunzeho n'akantu k'akariba. Hanyuma arangije ararufungura, akimara kurufungura rero icyatangiraga yari amazina yanjye niyo nabashije gusoma. Hanyuma hari hariho ibintu byinshi imbere n'inyuma. Hanyuma arangije uwo mugabo arambwira ngo urwo rwandiko ni urwanjye ariko sinemerewe kurusoma. Arambwira ngo nyine agomba kuruha mama akarubika. Ndavuga ngo yego. Hanyuma ako kanya mpita mubaza ngo se ubundi witwa nde? Hanyuma araceceka, namubajije bwa kabiri, hanyuma arangije arambwira ngo yambwiye ngo nitwa ngo byose. Ngo byose uzi icyo ari cyo? Mpita nsakuza cyane, ndavuga ngo aho ngaho waba ubeshye ntabwo ariko witwa. Hanyuma arambaza ngo ni iki kinteye kumugira umubeshyi? Arambwira ngo ubu ndi umuntu ubeshya?
ndavuga ngo hoya si uri umuntu ubeshya, ngo ariko nta n'ubwo ubeshya agira ibara. Hanyuma arahigima cyane, hantu twari duhagaze hatangiye kwizunguza. Hanyuma ndasakuza cyane ndamubwira ngo mbabarira, ntekereje nabi, ndavuga ngo sinzi impamvu uri byose. Hanyuma muri ako kanya nyine ubwo ntago nzi ngo byagenze gute, kuko nta n'ubwo aho yahavuye cyangwa ngo nanjye mpabe, ahubwo nagiye kubona mbona imyenda yari yambaye ntago nzi ahantu yagiye, ariko nagiye kubona mbona yambaye ikanzu y'umweru ikindikije umweko munini cyane uboshye. Rero nahise nsakuza cyane, ariko arambwira ngo ahita ambwira ngo ningarukira aho, ngo sinkubwiye ko ndi byose. Nyine mpita nceceka, ariko nkumva nyine njyewe ntabwo nyuzwe, kuko numvaga nyine ibyo avuga mbyumva, ariko nkahita ntekereza ngo se ubu uyu muntu arumva mama muyobewe ntamuzi? Ariko nyine yambwiye ngo nzirikane nyine uwo musozi, ngo yagiye kunyibukirizaho nyine amasezerano. Ndamubwira ngo yego, ariko njye nkajya ntekereza uko umeze, nkajya mvuga nyine ngo ni byo bintu ngomba kuzirikana. Hanyuma arangije arambwira ngo sinzazirikane amabuye meza cyangwa ngo nzirikane ibiti byiza, arambwira ngo ahubwo uzazirikane umumaro wabyo. Hanyuma ndavuga ngo yego, kandi aho hantu nta biti narebaga, nta n'amabuye narebaga. Hanyuma rero muri ako kanya akimara kuvuga ibyo ngibyo, nagiye kubona mbona abantu benshi nyine bari ahantu, ariko bari abantu nyine bagendaga banyuranyuranamo ku buryo nyine utamenya ibintu barimo. Nyine ukabona bamwe bari kugenda, abandi bari kuza, abandi bari kwicara, abandi bari guhaguruka, abandi barimo kugenda, abandi barimo guhagarara, nyine ibintu utamenya ngo ni ibiki. Hanyuma uwo mugabo arangije arambwira ngo ibyo ndi kureba niko, aravuga ngo ibi ureba niko isi imeze. Nyine kubera njye narebaga abo bantu, nyine nkibaza nimba abo bantu nyine ariyo si, nyine nkumva ntago mbyumva. Hanyuma arangije arambwira ngo ujye uzirikana ko buri wese nyine ari gukatakata mu bye, ntawe ujya mu byanjye. Hanyuma ndangije ndamubaza ngo ibyawe twajyamo ni ibihe? Hanyuma arahigima. Hanyuma arangije yongera kumpamagara, yongera kumwitaba. Arangije arambwira ngo nakubwiye yuko nunyumvira uzaba wumviye mama, niwumvira mama uzaba nanjye unyumviye. Mba ndasakuje ndavuga ngo njyewe ntaho nahuriye nawe. Mu gihe nyine narindi gusakuza, nagiye kubona mbona aho ngaho nyine n'ubundi kuri ka gasozi ntabwo tukihari, mbona turi ahandi hantu, hari umuhanda nyine ariko w'ibitaka. Hanyuma rero muri ako kanya nyine kubera nyine narindi gusakuza ko ntaho twahuriye, hanyuma nagiye kubona mbona imvura iraguye, nyine ntabwo yigize ikuba, ahubwo imvura yahise igwa ako kanya, imvura nyinshi cyane, ariko nta mvura yanyagiye habe n'ikijojoba. N'uwo mugabo nta mvura yamunyagiye. Hanyuma arangije imvura nyine yahise ihita. Hanyuma arangije arambaza ngo
ubu se hari ikindi kintu wambaza? Ndavuga ngo ntacyo. Arambwira ngo kuki ntacyo? Ndavuga ngo impamvu ntacyo, uri byose koko. Ndavuga ngo kubona imvura igwa ntitunyagire kandi tutari mu nzu. Hanyuma arangije arambwira ngo ntukemere kuko ubonye ibitangaza cyangwa ubonye ibikomeye. Ndavuga ngo yego. Hanyuma arangije aravuga ngo ujye wemera byose kuko ubibwiwe. Ndavuga ngo yego. Hanyuma arangije aravuga ngo ahita ambwira ngo none waba uri iki? Waba uri iki ngo waba uri igiki cyiyobora kikanigenga? Urumva wakwiyobora ukamenya aho ujya? Urumva wakwigenga ukamenya icyo ukora? Ndavuga ngo hoya. Hanyuma arangije arambwira ngo rero kwigenga ni bibi. Hanyuma ndavuga ngo yego. Ariko nyine mu gihe nari ngiye kumubwira ko ntajya nigenga, nyine nahise mubura. Nkimara kumubura rero navuye aho ngaho, nyine mpita mvuga ngo reka ntahe niruka, ku buryo ibintu navuganye n'uwo mugabo mba nkibyibuka. Ako kanya rero wa mwijima wagarutse, mbura epfo na ruguru, mbura ahantu ho kujya. Hanyuma rero niyemeje n'ubundi, ubwo aho amaso n'ibirenge byari uko nari mpagaze nyine, niko nahise nkomeza ndagenda nyine muri uwo mwijima. Hanyuma rero naje kugera ahantu nyine ndasakuza, mpamagara mama, ngo mama uru rumuri mu mwijima. Nyine natangiye kuvuga ibintu byinshi nyine, kuko numvaga nyine mfite ubwoba bw'uwo mwijima nongeye kugeramo. Hanyuma rero muri ako kanya nagiye kumva numva umuntu gusa, ntago nyine nta kintu nabonaga, ariko numvaga avugira nyine maho n'ubundi narindi. Arangije uwo muntu yavuze, gusa numvaga ari umugabo, ntago yari mama kuko yari afite ijwi ry'abagabo. Hanyuma arangije aravuga ngo iyo uzimije urumuri, ngo iyo ugiye gukora mu nkono ntabwo wamenya inkono ukoramo. Ukora mu ziko ugashya cyangwa ugakora mu bitaka. Nyine numva sinzi impamvu, nyine numva sinabyumva. Hanyuma rero muri ako kanya yongeye kuvuga ngo ngaho akira urumuri kandi uzirinde kuruzimya kandi uzirinde no kuruvuna. Mbwira ngo uramenye nuruvuna uzamenye yuko wikururiye umwijima uhoraho. Hanyuma ako kanya nagiye kubona mbona ubundi rwaturutse hejuru, k'umucyo nawuboneye hejuru nyine niho rwaturutse. Nagiye kubona mbona urumuri runini cyane rwamanutse aho, nyine mpita nduterura, numva ndishimye cyane, ariko ntekereza ngo uwo muntu niba yaraje nkamushimira kuko angiriye neza. Nahise nduterura rero nyuramo aho mu mwijima, noneho nageze ahantu nsanga ahantu hari ibintu bimeze nk'ibisimba byapfuye, nyine ari ibintu by'amagufa nyine gusa. Nyine nanyuzemo nirukanka, ndagenda ngera ahandi hantu hari ibintu by'amabyi, nyine hari ahantu habi cyane. Noneho ubwo naje kugera ahandi hantu, ubwo mvuye muri icyo gice nibwo nahageze, noneho ndavuga ngo reka nshyire hasi iyo buje nicare mbe nduhuka n'amaboko aruhuke kubera yari nini. Noneho rero mu gihe nateretse hasi iyo buje ngo nduhuke, nyine nagiye kubona mbona umuyaga urahushye, umuyaga mwinshi.
ntekereza ko igiye kuzima cyangwa umuyaga ukaba wayihuha ikazima, noneho nyine nkaza kubura ahantu ndi bunyure. Hanyuma rero ntago yazimye nta nubwo yahirimye, ahubwo umuyaga wahushye mwinshi cyane urahuha ariko. Hanyuma rero ya buje urumuri rwose, nyine uko umuyaga wahuhaga aho kugira ngo izime, nyine ruriya rumuri ruba rwakwiraga hose, nk'aho nyine hari ukuntu ucana urukwi ruturika ibishirira bikavaho bigakwira ahantu hose. Rero nagiye kubona mbona ahantu hose hari muri, mbona ahantu hose nyine hari kubona. Noneho ndangije mpita nibaza ukuntu izo muri zose ndi buzitore, ukuntu nyine nabonaga ari nyinshi. Rero urwo ngurwo naje kurusiga nyine aho ngaho, ndavuga ngo reka njye gukusanya n'izo mpite nzijyana. Noneho mu gihe nyine nari ngiye gufata izo, nagiye kumva numva wa muntu nanone aravuze ngo none se nudafata urw'ifatizo ngo urumva izindi zakumarira iki? Hanyuma nahise nsubira inyuma nyine ntarwo ntoye, njye gufata urwo nari mfite. Nkihagera narubuze nsanga ni mama ahahagaze aho nari narushyize, ariko mama ntago nyine ubundi haba imyenda nyine, n'ubundi nagereranya n'uko yari ameze nk'izuba. Ntago nyine namwaye nyine, ndavuga niyo nza kuba ntarushyize hasi ngo nyine ngende. Hanyuma mama arangije arambwira ngo mwana wanjye ujye uzirikana yuko hahirwa umfite kuko atazigera agenda mu mwijima. Hanyuma arongera aravuga ngo kandi uzirikane ko hahirwa umfite ku mutima, ko umutima we uzahora umurikiwe ibihe byose. Arongera aravuga ngo harahirwa umfite kuko n'umwijima utamutera ubwoba, atabura kujya aho nifuza ngo ni umwijima. Hanyuma mbwira mama ngo yego, ariko mpita ntekereza ngo se mu mwijima wagendamo ukagera iyo ujya ngo ibisimba bitakuriye? Hanyuma mama arangije arambwira ngo mbese uzakura ryari? Nyine mu gihe nari ngiye kumubwira ngo narakuze, mama arangije aravuga ngo ujye uhora utekereza nk'abana. Numva ndarakaye ndavuga ni umuntu mukuru yatekereza gute nk'abana, ko abana batekereza ibere ryonyine? Mama arangije aravuga ngo, ahita ambwira ngo ari mama ari nanjye umunyabwenge ninde? Bwira mama ko umunyabwenge ari mama, kuko umwana atagira ubwenge nk'ubw'umubyeyi we. Hanyuma mama arahigima aravuga ngo subije neza, rero nawe ujye umenya ko uri umwana utari mukuru mu maso yanjye. Bwira mama ngo yego. Hanyuma mama yahise avuga ngo tujye mu kazi, kandi aravuga iminota 5 akazi kose kabe karangiye. Ndavuga ngo yego, sinarinzi ngo tugiye mu kazi hehe cyangwa ni n'akazi ko gukora iki. Muri ako kanya nagiye kubona mbona ahantu aho ngaho ntago tugihari, nyine ubwo n'izo muri ntago nigeze nongera gutekereza kujya kuzifata. Nyine ubwo mama yavuze ibyo, nyine mbona aho ngaho ntago tukihari na mama ntago turi kumwe. Nyine ubwo sinzi uko byagenze, nibajije rero akazi ahantu kari biranyobera, nahise mfata inzira ngenda nihuta. Hanyuma nageze ahantu hari ubundi ntago bishoboke ko ari ahantu habaga hari amazi, simbizi kuko hari ahantu hameze nk'umugezi ariko nta mazi yari arimo.
ahubwo hari ibintu by'ibisayo nyine by'ibyondo. Rero nahageze nsanga aho hantu hari abantu benshi, abana, abakecuru, abasaza, nyine bicaye aho ngaho nyine. Hanyuma nkihagera nababajije ngo mwabuze ahantu ho kunyura? Barambwira ngo yego. Ndababwira ngo se kuko ibyondo atari amazi, ngo ibyondo bitabajyana, ngo mwabuze inzira gute? Hanyuma bambwira ko babuze ahantu ho kunyura. Hanyuma rero nahise ntekereza kubiyora ibyo byondo, noneho nyine abo bantu bakabona ahantu nyine banyura. Noneho rero ibyo byondo natangiye kubikuraho vuba, ariko birangira n'ubundi mbikuyeho, ariko n'ubundi inzira siyaboneka. Aho kugira ngo nyine iboneke haje amazi, noneho nyine ndababwira ngo nibaze, amazi ni matoya nta kibazo, barahambuka, ariko barabyanga. Rero nahise ntekereza kujya guterura utwana nyine kuko two twari dutonya, noneho nyine nkatwambutsa nyine ngo nkagira vuba nkahita ntaha. Rero nagiye kwambutsa utwo twana turabyanga. Hanyuma ndababwira ngo none se murabona muri bubigenze gute? Hanyuma rero muri ako kanya nagiye kubona mbona mama ahagaze mu mazi, ariko mama ambwira ko njye ntabibasha, icyo nagombaga gukora cyari icyo nakirangije, naho abantu kubambutsa ari mama ushinzwe kubambutsa. Hanyuma mama arambwira ngo mwana wanjye ugomba gukubura, hanyuma nanjye nkicaza buri wese aho agomba kwicara. Hanyuma nyine nikirije mama ibyo ngibyo. Hanyuma rero abantu bahise bahaguruka basanga mama ngo abambutse. Hanyuma mu gihe bari bageze ahantu mama yarari, aho yari agiye kubambukiriza, nagiye kubona mbona abantu bose ari abo basaza, ari abakecuru, ari utwana, nagiye kubona mbona ntiwabasha kumenya ngo ni bantu ki. Nagiye kubona mbona abantu bose basa nk'abazungu nyine, kandi bari abantu birabura bafite n'imisatsi y'utujwiri nk'iyacu, nyine abantu batandukanye. Hanyuma rero nahise nsakuza mva ahantu narindi, ngenda nirukanka nyine kugira ngo nanjye nyine numvaga ko umuntu wese ugeze aho hantu bari bageze wese ahabwa nyine iyindi myenda. Nanjye rero navuye aho ngaho kugira ngo nsange mama anyambike indi myenda, ariko ntago nyine ariko byagenze, ahubwo nahise nkanguka ntayo mpawe. Ngiye musanze nshaka kumenya ukuri, nitonze umubyeyi niwe mutoni w'Imana, yamfashe ukuboko mbona nyiragatemba, nasubira